ari hansi aba ndi umutetsi wabigize umwuga nkorera mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Kayonza mu murenge wa Rwinkwavu. Kontakte zanjye ni izi zikurikira. Tugiye kureba uburyo umuntu ategura krokete y'umuceri. Krokete y'umuceri isaba ibi bikurikira: ugomba kuba ufite umuceri, amagi, chapelire, ifarini n'amavuta. Hanyuma urabanza ugateka umuceri, wamara kuwuteka ukawushyira ku ruhande ugahora. Iyo uhoze urawufata ukawushyira mu kindi gisorori cyiza, ukameneramo amagi, ushyiramo umuhondo, umweru ukawushyira ku ruhande. Wa muhondo w'igi niwo umena muri wa muceri. Hanyuma ugafata chapelire ukayivanga na wa muceri, ukabivanga ugakora nk'utuntu tw'utubumbe. Hanyuma wa mweru w'igi ugafata ka kabumbe kawe wabumbye ugashyira mu mweru w'igi, wamara gushyira mu mweru w'igi ugashyira mu ifarini. Hanyuma iyo ubaje gushyira mu ifarini ufata ka kabiye kawe ukagashyira mu mavuta. Nkuko mubona turi kubikora, ka kabiye kawe kamara umunota n'igice mu mavuta, hanyuma ukagakuramo. Nuko nguko krokete y'umuceri itegurwa. Murakoze.